Ingofero nziza we, ye baba data we, iriya ngofero ndayimukuraho gutera. Ariko ndi pasiteri hanze mupangira umutwe, iriya ngofero ndayijyana. Biteze. Amakuru ni meza. Ewe, mvuye mu mashengesho. Amashengesho yarakomeye. Nanjye ndasenga, ariko buriya nubwo mba nitwaye nk'umuniga, ndasenga nta kibazo. Esha, iri zuba noneho risigaye rimeze nabi. Niyo mpamvu nanjye nyine mba nifunze udusitafu twose. Hajya ngo ukunda gusenga. Vuga ngo Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Vuga ngo Yesu nahimbazwe cyane mu mitima yacu. Ahimbazwe cyane, dore ko ari n'umwana w'Imwana byataka. Aha, vuga ati ngo ibyo yamaye byose ni ukubera we, ngomba kumushyigikira. Cyane rwose, nanjye ubwo nyine wabimvugiye ntaribi. Aha, vuga ati nibyo, ubutunzi bwose mfite yampaye, n'izi ngofero ngiye kuziha uyu muntu uri imbere yanjye, nuko. Birashoboka. Bivuge, vuga ati pasiteri, iyi ngofero ndayimuhaye, bisubiremo kubera ukijijwe. Ndabyemeye, ndabyemeye. Aha, vuga ngo ubutunzi bwanjye bwose, sibye n'iyi ngofero, byose nabimuha. Urakoze cyane, uri kubimvugira, ndabyemeye. Aha, noneho nimba ubyemeye, iyo ngofero ubwo nyine wabyemeye, sibyo? Sawa, ibihe byiza. Ubwo ni ubwambuzi wabo. Ubwo ni ubwambuzi. Ariko igihe wanyirukanye wa musivili we. Ubwo ni ubwambuzi wabo. Buriya reka nkubwire, mba pasiteri ari uko mfite ino Bibiliya. Ase nkwereke, njyewe mba pasiteri ari uko mfite Bibiliya. Ntagira ngo sinabayeho umurara kera, urumva? Nabayeho umurara, urumva? Nabayeho umurara sha. Kugira ngo nkwereke ko nta mikino, nze nkwereke sha, njyewe mba pasiteri arakoze akantu. Ubwo ni ubujura pe. Oya, ni gutya mwiba. Njyewe ntwaye ikintu ushobora no Oya. kuntanga. Njyewe utagira ngo ni uko ndi pasiteri. Akicira nanjye nawe. Oh shit! Oh shit!